Polisi y'u Rwanda irasaba abaturage gukoresha neza ibikoresho by'umuriro w'amashanyarazi na gaz kuko iyo bikoreshejwe nabi biri mu biteza inkongi y'umuriro mu nzu zo guturwamo. Ibi biratangazwa mu gihe muri iki gihe humvikana impanuka ziterwa na gaz n'ibindi bikoresho bikoresha amashanyarazi. Ni inkuru yateguwe na Dosi Jean Gisele. Umuriro w'amashanyarazi ni bumwe mu buryo bwizewe kandi bworoshye gukoreshwa mu kurengera ibidukikije kandi bukanoroshya ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage, harimo guteka byihuse, gucomeka ibikoresho bigezweho n'ibindi. Nubwo ubu benshi mu baturarwanda bamaze kwitabira gukoresha gaze n'ibindi bikoresho by'umuriro w'amashanyarazi, ariko usanga badafite amakuru ahagije yo kubikoresha neza, hirindwa ko byateza inkongi y'umuriro mu ngo. Na bumenyi mbufiteho ako cyo kiringena nkibona kuri ayo makosa abantu bafite za gaze cyangwa abantu bagenda agacomeka ibintu uko biboneye bakamazaho amasaha menshi kuri prize, kiriya ni ikintu cyatera ibibazo. Oya, ntabwo nari mbifiteho ubumenyi, nari nsanzwe mbibona ariko sinari nzi ngo bikoreshwa gute. Hari ukuntu twajyaga ufata gaze ukayifunga, we ukumva ko wayifunze ariko ntuyicomokore, ukayisigaho wowe ukumva ko hari akantu ukaraga gutya, iyo ugakaraze hari ukuntu wumva ko imeze nk'iyoroshyemo gusa ukarekeraho ngaho, cyangwa wenda hari abazimya hejuru gusa bakarekeraho ngaho bakibagirwa kuzimya hasi. Kandi badusobanuriye ko buriya umwuka uba ukigira ute, uba ukizamuka. Polisi y'u Rwanda igaragaza ko muri iki gihe inkongi y'umuriro iri kwibasira ingo kubera ubumenyi buke mu mikoreshereze ya gaz. Akenshi twagiye tubona impamvu ebyiri: kuba inkongi y'umuriro ituruka ku nsinga z'amashanyarazi cyangwa igaturuka kuri gaz yo gutekesha. Imikoreshereze ya gaz tutekesha, navuga ko mu kwezi gushize, nimba atari nk'amezi abiri ashize, aho abantu bacanye imbabura bakayegereza icupa rya gaz kandi rifunguye. Nimba gaz ifunguye isohoka ku ruhande ukashyira imbabura yaka, birumvikana hari inkongi y'umuriro kuko ya gaz iri bufatwe, cyangwa umuntu akanywera itabi hafi y'aho icupa rya gaz riri kandi rifunguye, abandi bakajya kuryama bagasiga icupa rya gaz rifunguye, yagaruka mu gitondo yajya kuyicana umuriro ukaka mu by'ukuri ataranacana kuko gaz iri mu kirere iriho irazenguruka muri icyo kirere. Insinga z'amashanyarazi zitujuje ubuziranenge no kunaniza ibikoresho bicomekwaho ngo nabyo biri mu biri gutiza umurindi inkongi y'umuriro yibasira ingo muri iki gihe. Ngarutse ku nsinga z'amashanyarazi, hariho n'ikintu cy'uko usanga abantu bashobora gucomeka ibikoresho byinshi ku rusinga rumwe rukurura amashanyarazi ahantu hamwe, noneho rukaremererwa n'umuriro. Ibyo nabyo tubishyira muri kategori y'insinga z'amashanyarazi. Nimba biba biturutse ku nsinga z'amashanyarazi zitujuje ubuziranenge, ni byiza ko iyo tugiye kubaka inzu zacu, iyo tugiye gushyiramo insinga, tugomba gushyiramo insinga zuzuje ubuziranenge. Polisi y'u Rwanda kandi ivuga ko kuri ubu bakira impanuka z'inkongi y'umuriro zigera kuri 5 ku munsi zibasira inzu zo guturwamo. No mubare polisi igaragaza ko hangayikishije, ikajya inama yo kwigengesera mu gukoresha gaze no kwirinda kuyegereza ibintu bifitanye isano n'umuriro birimo imbabura, itabi na buji. Ariko ngo na kompanyi zicuruza gaze zikwiye kwandika ku macupa ya gaze mu rurimi rwumvikana kugira ngo bifashe uyikoresha kumenya ibyo agomba kwitwararika. Abaturage kandi barasabwa kugira amakenga ku bafundi babagana, babizeza ko baba bafitiye insinga amashanyarazi zizewe kandi kuri make, bakagana kompanyi na ba rwiyemezamirimo bazwi banabifitiye uburenganzira. Dosi Jeanne Gisele, i Kigali.